kangin ye ko na moni rawo kubbi sengina ari nundi matkar to akaz ye ko na mona sayi nyari la naw ago karabaye no na ibine na bisobanura kuko byabaye imari no kuvuga ngo imodoka ari yavaga mu mujyi iva mu mujyi hari moto zari zitegereje ko abagenzi bambuka mu kayira k'abagenzi moto zihagaze imodoka ari iturutse ruguru kwa Kabuga yacitse feri nibwo zikubita abamotari bose bava begera ku ruhande abandi barakomeretswa abandi binjira mu modoka ari itangirizwa na moto igonze n'umuntu wari urimo ndani munsi y'imodokari imodokari ibona guhagarara ni imodokari uri kureba hano yafuze akomeretse bangahe akomeretse batatu sangira ndi kumwe n'abamere hari hanyine ngiye kumbona imodoka iracomotse ndebye mbona imodoka abamotari mbona abantu munsi y'imodokari mbona nakava abaturage barashungeye tangiye nirukanjye gutabara umwana w'umuntu kubona abona gare wababaye imani sanze kabisa umwana wanyitse ngiye ninya kubona amaraso y'umwana w'umunyarwanda ari kumeneka mu muhanda ngiye cyo nkoze kabisa bakagira imana we bise dufata umwana turamuhungiza kabisa wumve ko nta bindi birenze imana ariko umwana arababaye ubutabazi mbashije gukora nabukoze kabisa imana irimere imigisha jenari y'imana njyewe nari ntwaye moto ubwo nuvuga ngo ngiye kumva iyo kamyo ni ngiye abangirijeho inkubita ndi hari ari uriya mupolisi ahagaze ni ukuvuga ngo rero mu by'ukuri ubwo aka kaguru kahise kavaho kajya ku ruhande rwa haraguru nari mpitse n'umudamu nuvuga ngo moto yikubise hasi kuri uru ruhande imodoka ihita itambuka ikubita izi ngizi moto yanjye ya mbere RF 552 V niri ihagaze hariya ihagaze hano imbere moto zarenye moto ni enye ariko ubwo indi ntabwo nzi njyewe wenda indi sinzi ikibazo niba itari aha ngaha ariko ndimo ndabona eshatu ariko nabonaga njyewe arenye n'imodoka ari nk'ebyiri ku ruhande rwanjye nta kibazo mfite usibye nk'ikibazo cyangwa kuri aka kaguru ariko nacyo kidakomeye cyane mbega ni nk'intuza hikanze kubera amahembe ya moto yamfashe icyifuzo cyanjye wowe nini nacyo asiransi tuzigurira ubwo nyine ni ukuzagira bakadukoreshereza ibyangiritse ndumva nta n'ibindi bintu urumva namanukaga mva mu mujyi nerekeza Nyabugogo ngeze hariya kuri zebura korosingi ndahagarara abanyamaguru barambuka imbere yanjye barangije kwambuka ndahaguruka imbere yanjye nta kintu cyari gihari nagiye kumva rero numva ikintu kirankubise kinkubise abantu bari ku ruhande ubwo nibwo iyi modoka yakubitiyemo hagati moto yari ihari n'umugenzi bari bari kumwe imaze kubakubitiramo nyine ubwo urumva umugenzi yahise aburuka avamo barambwira ngo nigire imbere kugira ngo bakuremo umugenzi nuko akisida nayibonye agewe icyifuzo cyacu ni uko nk'amakamyo amanuka mu mujyi rwose bagakwiye kuyabuza kumanuka mu mujyi kubera ko ntabwo ari ahantu ho kumanuka amakamyo n'ubundi hambere banyuzaga puwaruru murifuza ko bakongera bakayacisha puwaruru kubera yuko ikamyo kumanuka mu mujyi n'izi modoka n'izi moto n'abagenzi ni ibindi bintu bigize rwose biteza umutekano mukeya kuko ikamyo ni ikintu kiremereye nk'umuntu utwara ikamyo kumanura ikamyo ahangaha upakiye ni ibintu bivunanye cyane rwose kuko isaha n'isaha ibura feri ikabiragonza abantu njye nyine nari manyuze nyine yiruka nari nitwa Mahirwe Eric nari nyuze mvuye kwikingiza hariya hepfo ngeze hano nyine ahamagaze imodoka mbona iturutse hariya mba ndangariye mba ndangariye abagabo babiri bari bari hariya barambaza ndi kubarangarira mpita ngiye gutambuka nirukanka nyine ngiye kubona mbona iraba kubise nyine hari n'undi mu matwari duhagaze ngiye kubona mbona sayi nyarira nawe ntabwo karabaye none ibi ni ibiki.
ni banze yavuze feri nawe se yagongabana bishaka yavuze nako nako torere yavuze feri muri make ni iminsi mikuru nta kindi nawe nako byari bisanzwe bibawe bino bintu ni iminsi mikuru nako torere ifite ramodoka ese nimba yavuze feri kandi mushaka karageze nako torere ifite yashoka kuba itaragiye mu igaraje Hakuru iki nuko wende nyabiziga binatwe dukora akazi kamwe yajya tujye mu manda bifite controle kamenya ngo wende niyo byaba ariko ufite controle nako bimeze ariko nyine ni kwihangana ko abageze acu nako baba baremo imana kudufasha pe ukagenda mu minsi niko twitwara neza gake wewe wabivoye bivugana ni kuvuga ngo narindi hari mbona imodoka iturutse hararaguru yiruka cyane ese namahone yavugiye eh yavugije amahone bya dane eh bana noneho ivugije amahone eh ndumva hari babiri kubitiye imbere abandi bakaza bayigonga inyuma ariko ikigaragara ishobora kuba yari yabuze feri bakaga shoferi yari yasinze bose ntanubwo ubibona ba shoferi yari yasinze nukuri kw'Imana atabina twabibonye ibyo kandi abibonye rwose yaturutse ruguru iriya yavuze amahoni ariko buriya ashobora kuba yari yanasinziriye cyangwa yanasinze nabwo ntabwo wabimenya kuko yari yanyweye ku nzoga ni ibisanzwe ni nk'uko izindi mpanuka zisanzwe ziba wananzoga yari yanyweye none avugisha amahoni abona nta kuva mu nzu ahubwo amahirwe ahabaye ni ukubera yuko n'abantu bari bari kwambuka hano mu muhanda iba yaba ari bari Thank you.